papinho. Não, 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 não. Oi, Angela, ainda na laranja. Grande se tu niga, vamos. Oi, fugati. Oi, fugango. Hadja rufo zanguchi. Gondi wajiu. Chachi wazo chawe leru. Semri mato wa mshkwa nyaguza. Na mshkwa nyaguza. Liko, jate erguwa. Cheka tuba idufite. Tuwe gomu mga wakunga tukwari zebimu. Jiga semu nsi ya wakaza kaguko. Na wajoni impossible. Yara byize se nyina tarajira mu mwaka wiga akazaga gukoma kagusebye ntago byashoka wese uje ukurikira amasomo kubera iki se na yakurikirana kwitangira ry'amashuri ureba n'igihe tumaze tutiga nyine kubera corona cyo navuga mu kwiga cyane kugira ngo corona zarangiye dutangiye kwiga amashuri tumonitiza genje bwacu ari njye nawe ninde muremure reba Ninde. Kano rodo agarajini ninde muri muri. Ariko wowe cyo je wambaye n'inkweto ziri hejuru cyane. Ore kambaye nkubaze. Oh ni hi hi. Ndabasuhuza abantu mwese mukuri ki extra. Hano ngira ngo murabona umuntu turi kumwe. Abenshi bamuzi nkande haya nako nabyivugire. Ivanze nka gasikire. Gasikire ninde? Comedian. Comedian. Cyo kutabyongeye. Ne, nuko rashobora kuba hari gasikiri comedy kandi hari ikirezo TV kitwika. Uyu guri niba hari gasikiri comedy, uguri gasikiri comedian. Ndi comedian ariko nago nkinira muri gasikiri comedy. So, nuko mbibona nazayina kagabo akoze umuntu avuga ko tureshyana. Oya karansomba. Ndabeshye. Rabeshye. None se ubungu ureba debo ari njye nawe ninde muremure reba ninde kano rodo agarajini ninde muremure ariko wowe cyo je wambaye n'inkweto ziri hejuru cyane ore kambaye nkubaze ni igiki wabwira hoya ni igiki wavuga nyine kwitangira ry'amashuri ureba n'igihe tumaze tutiga nyine kubera corona cyo navuga mu kwiga cyane kugira ngo corona zarangiye dutangiye kwiga amashuri tumonitiza genje bwacu nta kindi none se n'umuntu usubira kwiga ubona uzaba kangahe njye ni nk'ibisanzwe nzaba gatanu aho nyumva urabona kuvuga ati nzaba uwa mbere nk'uzaba uwa gatanu nyine njye nuko nabeshyaga mba uwa mbere Najya ngo banze nkumve. Naguha nyuma. Mbuwa. Oya ubu wa mbere uhere inyuma. Njye mbuwa 11 dukuyeho rimwe. Harya ubwo ni kangahe? Ni rimwe. Ubwo se nkuko amashuri nyine nawe urabibona agiye gutangira. Icyo kintu njye ngiye kukubazaho. Mbega muri rusange. Numva urabona abandi banyeshuri kwiga bizaborohera cyangwa bizabagora. Bizaterwa n'umurava wabo. Badasubiyemo amasomo. Uza wanjye nka nyine babwire n'imbuga nkoranyambaga bashobora kurebaho cyangwa kuri radio nuko byivugire nyine bashobora gukurikirana amasomo kuri radio na televiziyo niba ugiye hakurikirane kuri ayo ma TV acaho amasomo n'amaradiyo ku mbuga nkoranyambaga ko ndabizi hari aho zihari genzi kuri radio na televiziyo hagana he nko kuri Rwanda patonto urambwiye kuri Rwanda ndamenya ari radio Rwanda cya TV Rwanda radio Rwanda na TV Rwanda byose nahandi nahandi TV 1 ariko nago bakiyacishaho hari sha BTN Ronya ngare kibyo tube tubyore niri hesomo umva cyane ukumva nyine ryo rikujemo mate ubwo muri mate tugutumiye hano ngaho umuntu ngo muhangane muri mate wa mushwanyaguza nta mushwanyaguza ariko byaterwa cyeka tubaye dufite twiga mu mwaka umwe twarize bimwe yiga se munsi yawe akaza kagukoma nawe byo ni impossible yara byize se nyina tarajira mu mwaka wiga akaza kagukoma kagusebye ntago byashoka wese uje ukurikira amasomo kubera iki se nayakurikirana ngaho tubwire nk'akantu kamwe muri mate wize babwire si njye ukabwira akantu kamwe muri mate nize yeah, mike neza nyine kujya
kugira amajwi agwemo neza ngo nk'iki kamera ya kabiri ngaho yibabwire kabiri gukuba kabiri ni kane kabiri gukuba harya se batangira kuri rimwe cyangwa kabiri wanjye ntago niga urumva njyewe hano ngaho waje nk'umutumirwa nyine kangubwire kari gukuba rimwe ni kabiri kari gukuba kabiri ni kane kari gukuba gatatu ni gataratu kari gukuba kane ni umunani tangiye kudidima gatanu oya cyari incanze komeza bitagucanga kari gukuba gatanu ni icumi kari gukuba gatatu cumi na kabiri karindwi cumi na kane umunani cumi na gataratu icyenda cumi n'umunani icumi makumyabiri uko bivuze mu kinyarwanda mwakane mwiga mu kinyarwanda rwagiye ureka none itode kutangiye kudidimanga kutangiye kudidimanga oya wowe mwakane ntabwo mwiga mu kinyarwanda mate mba ngomba oya bivuge mu cyongereza niba ujya uyiga iyi ntiyo irebwa n'abantu benshi n'abana benshi hari abana benshi biga muri public bataba bazi icyongereza erega nyine uravuga mu kinyarwanda ushobora no kumubwira agahita afata nkanuze nka apurikasiyo agahita agakatamo warabivuze mu cyongereza akabyiga no akajya mu ishuri yahumuye tica nta kintu yamubwira noneho abizi ku buryo n'isomo mwarigeraho aba arizi fureshi ngiye kuvuga mu cyongereza birangora cyane ndetse kandi kuki ukiga nyine ndakiga ariko ntago icyongereza nyumva cyane ngabagira ikintu ubwira abanyeshuri muri mu rugero rumwe ntabwo yakugira umuhate mu kwiga ese kubivuga undeba dore niba barimo hari nyine nababwira kugira umuhate mu kwiga nababwira impamvu mvuga ati mbabwiye kuko nawe uri umwe muri bo hoya njye wenda nararangije kandi si tuniga hamwe wowe vuga ati wivuga ngo harya wari uvuze ngo iki ngo ngibagiwe nicyo kibazo cyawe rero ngira ngo mwe mwabibonye umutumirwa w'uyu munsi naho ubutaha